tubireke aya makuru se ni imodoka bari baguhaye nk'akado n'umunigo wari wayiguhaye umbwire ngubwire amazina ye niba ushaka kugira ngo mbikubwire neza byose imodoka yayikwatse mba naje ahangaha nyine nakubashye sibyo babarira ibyo bintu tubireke nanjye nakubashye ariko ntabwo natuma utasobanurira abantu ubuse kukubaha bitume nica akazi we ndabeshya ino ibyo bikaba bihuriye n'icyanzanye bihuriye n'icyanzanye ni ibya filime igukozeho niyo yabinkozeho siko yabinkozeho ku giti cyanjye yabinkozeho uhisemo filime imodoka barayijyanye koko twambabare wafashe umuhungu musanzwe mufite uko ibyo mukorana umushyira muri filime yawe binavugwa ko n'amafaranga ya filime ari uwo mutipe ari wayaguhaye nibyo cyangwa ndabeshya ntago ari byo umuhungu ko twamaze kuvugana ari nawe wabimbwiye ibyo bintu ngewe umuhungu niwe wabinyibwira hamwe tubimubaze nibwo menya koko nimba ari byo cyangwa atari byo mvamubwirire ne karame wenda aka kanya ntago nshaka kuba nabivugaho ibintu byinshi ikindi genda mwubaha ntekereza ko ibyo bintu atabikora uri kumva rero oya njyemba ngira ngo confirme nimba ndi kubeshya kuko ubushize nanakubwiye ni suwara baguhaye imodoka urahakana uravuga ngo wayiguriye nakubwira ni suwara iyi modoka niyo baguhaye urambaza ngo ibyo ngo akazi nkora nikabasha kwigurira imodoka ndacecekana bagati mbaye inshomotsi ubwo nceceka ikibazo cyanjye ariko uyu munsi igihari nuko ngo ubu imodoka bayikwatse sorry to say uzize ubusambanyi cyo kureka nkubwire ntago nyine nzi ikibazo nangiye gukoresha ijambo rero ngo ikibazo cy'abanyarwanda kuko ntago ari bose ariko ntago nyine nzi ukuntu abantu batekereza ibintu nukomeza guhangana ndakumvisha voice note zawe uri gutakambira umuniga njyewe yego Irene mbabarira ntago nshaka kuvuga nabi imbere ya kamera kubera ko imbere y'ibintu byose nararizwe kandi ndubaho oya njye nimbanye we nagira ngo tubyoroshye ubureke guhakana ariko nukomeza guhakana suwara ndakumvisha audio zihamya neza ko ibyo ndi kuvuga abantu batazanagira ngo ngiye mvuga ibihuha audio zanjye se abantu batazagira ngo mvuga ibihuha nyine audio zanjye nkwibutse iyo mvuze ikintu gurya mafite fact yacyo okay Rene nta kibazo iyo fact ni mbi ngwe fact yigo okay ari byo umuntu suwara ngwe fact ukeneye fact ngwe fact yine ndakubaza bwa gatatu suwara ukeneye fact nguhe gihamya kigaragaza ko ibyo ndi kuvuga ari byo yime nimba uyifite buriya amba kandebe susu wako nashaka kubikora koko wamba bari ukahakana nguhe fact mbabara n'urwaza umutwe babarira nyine wowe nyira sha suwari ko nashaka kubikora ngo bashaka ko mbikora mbigenze gute suwara nguhe gihamya kigaragaza ko nari kuvuga ibintu kimwe basi kujya wishimye kimwe oye ngi ndi kukubaza kunyanisha imigeze nawo ngi ntago ndi kwishimisha nuko nkubajije ibintu ukabihakana kandi ngewe ayo makuru nyafite nyine ayo makuru ufite ni njya yakwihereye ntabwo rega buriya suri sigomba kuba wowe buri gihe kindi umunyamakuru ntara makuru wa muntu ako nyine nago okay bime ariko bime iyo factory kuvuga wanze kunyumva ndi kuguhamagara wanze kumfata nukuri kwimana iriya ni filime kandi ntago nakubeshya haba hari abantu benshi batandukanye nta kintu cyaba hagati yanjye n'uriya mwana uretse guhuzwa na filime nta kindi basi mbawunyitabe tubivugane tubiganireho ni gute ushobora kunyaka babarira ntukinje muri imodoka wamuhesha bundi nta n'umwaka urashira dore umwaka wagusha muri kuri kwezi none kubera ikintu cy'amafuti nk'iki ngiki please
tekereza abantu bose bazi ko mfite imodoka, utekereze nyine ntabwo sinzi. Please ndagusabye basi babarire umfate cyangwa umbwira ngo duhurire. Uriya ntabwo ari njyewe, babarira ibintu utazazi. kuba ari njyewe ni babarira. Iriya modoka wayimaye unkunze, wayimaye kuko wabishakaga, wayimayemo gift kubera ko byane nyine tekereza nanjye ukuntu mbabaye kumenya ko itari imbaruyeho, kumenya ko wayimaye nk'aho ajya ngo ntiwabishakaga. Please ndakwinginze ndagusabye babe, urabizi ko njye nsomana ntabwo ari kuyansomana nuko babihuje nyine kugira ngo twerekane abantu ko basomanye. Babe, urabizi ko njye nsomana ntabwo ari kuyansomana nuko babihuje nyine kugira ngo twerekane abantu ko basomanye. none uyu ni njye, ayo majwi ni ayanjye. Reka nkubwire ibyo nta kintu bivuze kuko n'amajwi barayahimba. ngaho tubwize ukuri rero. Babwiza ukuri kwikise. Tubwize ukuri. Mbabwiza ukuri kwiki nyine. Filime itumye bakwaka imodoka cyangwa nura umuhungu utumye bakwaka imodoka? Umva nkubwire, ntabwo nshaka kuzana abantu banjye muri ibi bintu. Dore niwo utumye nkina amajwi yawe. Ntabwo nshaka kuzana abantu banjye muri ibi bintu. Turangiza ikiganiro, icyanzanye cyari filime, ibindi byose ntabyo nzi. Abantu bawe se ngo baracyari abawe? Icyo ntabwo ari ikibazo kikurebere ne. Ikibazo ndebe bitandeba. Yego. Kandi mbaye rwose next time ntuzongere kunzana muri ibi bintu. Ariko niwo hanganye. Kandi nawe wibaza inshuro ngusabye sora. Nkubwira ati koko nkumvishe igihamya, ugakomeza ukamatiriza ngo byingo binyumvishe. Igihamya kiheze. Ngiye nakubwiye ngo ibyo bintu ntabyo. Umusore. Ibyo bintu uri kuvugana na kimwe biziho. Ye? Mubiritse ku swara nawe ugiye kuva mu kiganiro nka koko. Mbase nkubwira, mba nyine baze nkubwira kane ka. Nyine sezera abantu neza. Kandi ikindi. Ibyo bintu uzabikatemo. Betse gato. Nako kazaba karimo. Ngabasi se karimo. Kirarakaye. Aguza ko rero bizanye mwana. Izi ni imvune z'abasineyaste ngenda zumva mwana. Urumva? Ari projet abiteye nabyumva. Ari projet. Mfanye nkubwirire ne. Serious ni utabikatamo bino bintu. Shanka nkubwirije ko nazabikatamo pe. Nabyo nzakata ko niho hanganye nakubwiye ngo tubireke urangana ngo ngo mbikine. Sinzabikata rwose. Ahubwo nimba iki kiruta byose sobanurira abantu bive mu nzira. Ngiye nta kintu nabivugaho kuko nta kintu mbizi. Niwe wahanganye. Nta kintu na kimwe mbiziho guys. Bye. Ngabasi suza sheri wawe. Bye. Asubwo nawe. Umva nyine nkubwire. Umbaze. Kwarakaye. Bose nje nabyo ndi bukate. Urabikata seriously. Nabyo ngata. Twese bazi gwasezera abantu. Ndoyi ni uhanganye. Urahanganye utumanye. Ngino bazi sezera abantu mali. Ntabwo basezera.